Ibi byose byaba hari abayobozi mu bushimbabare. Byaba hari nyine gutabara eshatu. Urumva? Nk'abayobozi igihe nabitabarije igihe kinini bakagombye kudutabara njye n'umuryango wanjye. Ukabona baje baravuga ngo baramutinya. Saa yine n'iminota 25 bikira saa yine n'igice z'ijoro ndi mu murenge wa Jali mu mudugudu wa Gitaba ya mbere akaba ari mu kagari ka Nyakabungo mu karere ka Gasabo. Mukabizimana Jacqueline harimo kurira yo kwarika ngo kubera guhozwa ku nkeke n'umugabo we uzwi ku izina rya Muyapani, ngo kandi ibi byose byo guhora kubitwa ndetse n'abana be ngo ubuyobozi bukaba bubirebera ntihagire icyo bubikoraho. Ikibazo dufitanye kimaze iminsi, kimaze igihe kinini cyane. Mu rugo hakunda kuvuka imirwano, akagenda akajya kunywa mu kabari, yava kunywa mu kabari akaza akadukubita, yamara kudukubita tugahunga, nza guhaguruka ndavuga ati reka njye kubwira abayobozi, umuyobozi wese ngezeho akambwira ati mugabo wawe ndamutinya, ndabatinya. Ati hariya havuka imirwano, twabanje kujya turwana, abayobozi bakahagera, bahagera akabakubita. Nyuma yaho rero nibwo yaje kunsohora ejo bundi n'umwana, ndababwira nti se mwana abaye byibura, n'abana twese yaradusohoye, ndavuga mwana abaye byibura mukampesha n'ikintu cyo kumuhekamo. Arahanye abayobozi nkera gutabara zirangije ziravuga ngo ntabwo dushobora gutinyuka kwa Muyapani, ngo kuko Muyapani twese turamutinya, ngo ni generali, ngo kwa generali rero ngo ntabwo twapfa kuhatinyuka. Ndabwira se generali afite imbunda, ko nzi ko nta mbunda afite, afite iki gituma mutamutinya? Ubusanzwe ubwo ni generali? Oya. Rya generali ubwo yaryihimbiye kuko ameze nk'aho ari ikihebe, abayobozi arakubita, abaturage agakubita, mbese ni ibintu yanafungiwe, yaranabifungiwe umwaka yakubise umusirikare. Nawe urabizi, wigeze no kudufata mu makuru, ndumva hari waranadufashe no mu makuru simbizi, ariko ndabyibuka ko wigeze no kudufata mu makuru ari kunkubita. Ariko mu buzima busanzwe ntabwo ari generali, ni ibintu yihimbye kuko aba afite amafaranga akagurira abantu, akabagurira amayoga, akabagurira za mitsingi, za ki byose akabaha, akababwira ati njye ndi generali kuko ayafite, bose bagahita bavuga bati turakwemera. Ubwo rero akamanuka yumva yuko abantu bose bamwemera, yagera mu rugo yadukubita, twakwitabaza batereka reka kwa Muyapani ntabwo twakandagirayo. Kuri ubu ngubu nyirizina ikibazo cyabaye ni ikihe? Ikibazo cyabaye yaje ageze mu rugo araza azahutaza, yabanje ahutaza umwana wanjye, aza ashaka gukubita umwana wanjye w'imfura bita Ishimwe Jacques. Noneho ngeze ku muhanda ndamukase umwana wanjye uri kumubaza iki? Mbwira umwana wanjye rero umwana wanjye n'udutaye, aza dukurikiye. Nibwo yahise twahuka aradukubita twese, inkeragutabara zari zihagaze ku muhanda, abaje kudutabara bakazikumira kuko nyine ubwo ntabwo nzi impamvu bazi. Mwakubiswe irondo ribihagarikiye? Bari bahari baranababereka simbizi, ariko barahari kereka nimba bagiye, ariko bari bahari, harimo n'abakubise n'umwana wanjye. Ari abanyerondo? Yego. Kurinda ubwo dukubiswe, kurinda ubwo umwana wanjye yamuriye ibere, yamukanze ibere arariruma, umwana wanjye amurya umunwa. Yitwa nde uwo bakanze ibere? Yitwa Uwase Janine. Afite imyaka ingahe? Afite 16, 17. Cumi n'itandatu. Kuri ubu ari he? Ubu ari muhariya kwa muganga, barimo kumuvura. Twamuzanye atumva, atavuga, ariko wenda kuko amahirwe Imana nitugira umugisha arakira, ariko ntabwo turabimenya neza, dutegereje igisubizo. Ubona icyihishe inyuma y'ibyo ni igiki? Wahakorwa iki ngo iki kibazo cy'amakimbirane gihe cyabasha gukemuka? Njye numvaga nk'abayobozi igihe nabitabarije igihe kinini bakagombye kudutabara njye n'umuryango wanjye,
kabona baje baravuga ngo baramutinya. Isubira impamvu batinya umugabo wawe ari iyihe ku buryo banabakubise irondo ribahagarikiye? Ngo ararwana simbizi ariko imirwanire njyewe nyibona mu rugo n'ahandi hantu ubwo ngo arwana nabo simbizi. Umuyobozi n'ubimbwe ati abantu bose aba bakanga bakangaranya ariko mu by'ukuri njye mu rugo mfite ikibazo pe kinkomereye. Aba banyerondo ko dusanze ahubwo bagutabaye bari hano kwa muganga, uramya ko hari abagize uruhare mu ikubitwa ry'umukobwa wawe n'umuhungu wawe ndetse nawe ubwawe? Yego barahari. Uzi amazina yabo? Ya ntago myazi kuko twari turi mu mirwano, uri kumva ntago njyewe nabirebaga neza ariko njye nabibonye bamukubita barimo no gukumira abantu ngo be kuza kudutabara ngo bareke ngo turarwana twikize. Ariko barahari abantu, abaturage barababereka kuko barahari. Kugeza kuri ubu ngubu icyifuzo cyawe ni ikihe ku buyobozi ndetse no kwitangazamakuru? Njye numvaga yuko ubuyobozi budashatse kuvuga ngo baramutinya, bagomba kundenganura, bakandenganura njye n'umuryango wanjye. Mu by'ukuri pe guhora bavuga ngo baramutinya nkahora ndega, nagiye mu kagari ntaho ntirukanse, wigeze no kudufata no mu makuru yankubise igihe kinini, ndumva nawe ubizi wowe munyamakuru, ndumva ubizi. Icyo gihe nibwo yari agifungurwa, ndumva byibuka. Mu by'ukuri rero aho nahereye ndumva njye w'ubuyobozi bwandenganura. Ubona impamvu kubitwa ugatanga ikirego ubuyobozi ntihagire icyo bubikoraho? Hari cyaba kiri ikibyihisha inyuma? Inyuma ikibyihisha inyuma nuko aziranye nabo, natanga ikirego akababwira ati reka reka reka. Ubuyobozi waregeye ni ubuhe? Njyewe nagiye ku muyobozi w'isibo ndamuregera. Yitwa nde? Yitwa Mukandida Francine. N'ubu hashize nk'umunsi umwe cyangwa n'umunsi umwe ushize mvuye kumuregera. Icyo gihe nabwo twari twagiranye amakimbirane yo mu rugo, ndagenda njya kumuregera ariko si n'ubwa mbere muregeye, n'ubwa kabiri. Ubona ubuyobozi butagize icyo bubikoraho? Njyana aho bita kwa koci. Koci we n'umuyobozi iki? N'umuyobozi ashinzwe amakuru, ubundi ashinzwe amakuru niwe muntu twitabaza. Wigeze ujya muri ribu cyangwa ku kagari? Ankubita nigeze kujya muri ribu, ntangije ngerayo ngarutse barambwira ngo ninjye muri polisi. Ngarutse arapfukama ansaba imbabazi, arambwira ati mbabarira ntabwo nzongera, ngira ngo ibyo bintu koko ntibizakomeza. Sina rimwe sina kabiri ariko mbona biri kugenda birushaho kwiyongera. Ubona ubuyobozi budakumiriye bwangu kuri iki kibazo muvuga, hari ingaruka bishobora kuzagira? Ingaruka za mbere zatangiye kugaragara. Izi ingaruka za mbere, urabona umwana wanjye muhagire nawe mumurebe ukuntu ameze kimo hariya. Ingaruka za mbere zatangiye kugaragara byanga bikunda n'urupfu. Ku ruhande rw'abaturanyi b'uyu muryango bavuga ko ikibazo cy'amakimbirane muri uyu muryango ngo giteye inkeke n'ubuyobozi bukabirebera, bakaba bibaza nimba iki kibazo gishobora kuzavugutirwa umuti ari uko hari uwishe undi. Rwose narimbyutse narimbyamye numva abantu barasakuza, ndabyuka murabona uko nambaye, turareba gusa abanyerondo bahageze barahagarara, ntibigeze bajya gukiza. Ubwo bari kuvuga ngo urana umugore n'umugabo ngo mabareke ngo barikiza. Rura rugo umugabo waho rwose yita umuyapani, yita umusirikare, kurugeramo aba ari ikibazo. Mu by'ukuri twe nk'abaturage twari duhari, twabonye ababishinzwe b'umutekano batahagera natwe tukagira ubwoba. Gusa bahageze hagezeho inkeragutabara eshatu zigenda zikubita. Inkeragutabara cyane abanyerondo? Nako n'abanyerondo nyine ni inkeragutabara nk'uko tubyita. Aba ni abantu bahora batubuza umutekano wo gusinzira kuko rura rugo nta muntu urukiza, bahuruje igihe kinini nta muntu ujya ubatabara. Kuri rero ibi bintu bibaye twese twari turi hanze pe,
umugabo abanje guhamagara inkeragutabara ngo zitware uramuhungu. Uramuhungu umubyeyi azamuka avuga ati umwana wanjye umujyanye hehe. Bajya mu rugo, bagiye mu rugo nibwo umugabo ahise afata inzoga yari afite arayimena, amaze kuyimena aba yadukira uriya mubyeyi. Nuko adukira uriya mubyeyi umwana aragira ati papa hafi. Ati papa ko ntashaka kurwana bimeze gute wa hafi. Nibwo ahindukiye afata uriya mwana w'umuhungu. Akimara gufata uriya mwana w'umuhungu ubwo zirangira gutabara ziba ziramanutse zikumira abantu ngo nibareke kubakiza. Uriya mwana w'umukobwa baragarutse agifata papa we ababa baraguye. Uriya mugabo w'inkeragutabara w'umupira urimo umukara akajakete k'umukara, umwana aryamye umutwe ureba hepfo bamukubise inkoni hano. N'umukongote yari afite ntawe agifite n'ikimenyimenyi. Umwe tumuzanye ubusobanuro nambaye inkweto. Nta nkweto nambaye kandi imyenda njye usabaye ibyondo bitewe n'uko twamumenyeho amazi. Umwana anze kuzanzamuka tumuterura. Tubwira abantu ngo nibadufashe ngo turi kubivuga ku bigambo gusa. Uriya mwana w'umuhungu araterura, turaterura tumugeza aha ngaha turi abantu nka batandatu. Mukandinda Francine ni mutwara sibo wo muri uyu mudugudu. Avuga ko iki kibazo cyamaze kurenga ubushobozi bwabo, aricyo ahera asaba ko inzego zo hejuru zakagombye kubatabara ngo kuko mu Buyapani ateje inkeke muri aka gace. Nukuvuga ngo nubwo ndi umuyobozi w'isi wenda ngiye babingezaho. N'ejo bundi umudamu yari yaje kundagera ngezeyo ahita anyereka ko nta n'ikintu twanavuga nahita yigendera. Mbese ni wa muntu wigize akarakaje baramufunze biranga, ariko none urabona ko ahageze naho yica abana. Aba ari ikibazo. Iki kibazo mwiteguye kuba mwagikoraho iki nk'ubuyobozi? Icyo kibazo ni ukuvuga ngo nk'uko urabona arimo kuza abantu uburenganzira, ndetse n'umudamu urabona ararushye arananiwe, ni ukuvuga ngo ni ukumufatira izindi ngamba. Njyewe tumva twakwitabaza inzego zo hejuru. Ni umwana ananiwe? Urakoze cyane. Ibi byatumye tuvugana n'abaganga bari barimo kwita kuri uyu mwana w'umukobwa, bivugwa ko ngo yari yarumwe ibere na se umubyara. Umuganga dushimangirira ko ibikoko byabaye, ndetse ngo n'uyu mwana w'umukobwa yaje atabasha uvuga, bigaragara ko yari arembye, ariko bakamushyiramo serumu kugira ngo abe yabasha kuzanzamuka. Ibyo bashimangiye ko ubwo arakomeza kuremba bamushakira taransiferi. Ngo ikibazo cy'umutekano muke uterwa na Muyapani ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye, ngo dore ko yigeze no gufungwa ubwo yadukiraga umusirikare wari uri ku burinzi akamuhondagura. Kuko ameze nk'aho ari ikihebe, abayobozi arakubita, abaturage agakubita, mbese ni ibintu yanafungiwe, yaranabifungiwe umwaka yakubise umusirikare. Ku murongo wa telefone tuvugana na Ndanga Patrice, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jali, yadutangarije ko nta muturage ugomba kujya hejuru y'amategeko ngo yigire intakoreka. Akaba yanashimangiye ko bagiye gukurikirana iby'iki kibazo, byaba ngombwa uyu Muyapani agakurikiranwa n'ubutabera. BTN TV mu murenge wa Jali mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valensi Papa.